Uyu munsi nkuko nabibasezeranije nabibwiye abanyarwanda mbibwira isi yose ko tuzaganira ku mugabo ukomeye cyane bwana bikora imana Andrea ndumukobwa umutima yewe kibe ku murongo wa telefone mfite umutubirwa muraho muraho neza ngaje Urahura komeye cyane umusaza? Yego yego turahumeye kumukwa amahoro. Yo Imana ishimwe rwose. Akavura kaguye iwanyu? Umunsi ntabwo kaguye ariko yari hahehereye hasa neza. Yego yego. Twirira mu mucyo. Abantu ubu bahise bibaza ngo uyu muntu turi kuvugana ninde? Yego. Muravugana n'umugabo witwa Mudatsikira Stache. Yego yego Mudatsikira. Utuye ihuye anitwa Matyazo ariko hari ahantu mu Matyazo ni heza Mudatsikira we ahantu heza cyane ni ahantu heza cyane Matyazo ni nziza ni nziza cyane kaburimbo yaranahanyuze ijya Nyaruguru nawe itangiriye rwose ikagera muri Nyaruguru yego yego agace gato gasigaye nako baraza kugatangira mu minsi mike hehe n'umukungugu n'ibyondo iyo kwibera abasirimu nkuko niko twabaye nyiringanzo uyu munsi twifuje kutuganira ku muhanzi bikora imana Andrea umuhanzi bikora imana Andrea ubundi mwamenyanye mute muzeranye mute mwahozwaga n'iki kugira ngo abantu noneho batangira bamenye Mudatsikira Estache ndetse n'isana afitanye na bikora imana ikora imana Andrea icyambere cyo dukomoka hamwe iwacu ni ahantu hahoze ari hitwa komine Runyinya kera imirenge yacu yari ituranye Runyinya ubwo nahagana hehe Runyinya ni ahantu uvuye mu Matyazo nyine ugana muri Nyaruguru ubu ni mu murenge wa Karama ubwo Runyinya yari ifite n'indi mirenge myinshi yari amasegiteri agera kuri 12 rero bikora imana akaba yaravukaga muri segiteri imwe muri izo ngizo zari zigize Runyinya ahitwa Imuhenzi ubwo turahita tugera aho yavukiye noneho yavukiye hehe mu wuhe mwaka noneho aho ubu bahita ngo iki kugira ngo abantu bahite bona imana Andrea yavukiye nyine aho ngaho ni Muhembe ni mu murenge wa Karama yego hagana mu mwaka w'igihumbi 1959 harya ubushize twavuze Ragera we yavutse mu wuhe mwaka ko numva nawe Ragera ni 1960 ba bahungu bajyaga kungana barangana rwose barurungano cyane uyu muhanzi bikora imana Andrea yari mwene nde mbo bikora imana Andrea yari mwene Bernardo Semandwa amazina ya mama wifigeze kuko na bikora imana menya muzi gatoya kuko yapfuye bikora imana akiri muto cyane bishatse kuvuga ko bikora imana ntaba ari umuntu aba yagiraga yabagize kuko nyuma yuko mama witabye imana ise yashatse undi mudamu kugira ngo amufashe kurera abo bana bari basigaye ari batoya ubwo nyuma ye rero havutse abandi numva ari batatu yego bikora imana ubwe afite bakuru be yari we mutoya ubwo kuri mama we yego afite bakuru be babiri bariho bombi nabashiki be babiri ubu ndavuga nyine ko bavukana kuri mama we wabo nyuma rero yihavutse abandi bana batatu abavandimwe babikora imana bahari n'abahe ubwo ngubwo bari barahari barahari umukuru umugabo mukuru rwose ushaje mukuru cyane n'umusaza ubu ngubu atuye ndumva ari Muganza Imuganza ni cyangwa umugombwa gutyo ni muri Gisagara yego
akagira rero numu wamukurikiraga umuntu umukurikiye nyina umukobwa nawe arahari yashatse nawe hafi aho muri za kibaye yego hakazaho rero ubitwa Muhumuza François eh Muhumuza burya ne ntabwo ari we mukuri wabo oya eh akaza rero umukobwa kwishyiraga n'ibikora Imana witwa Nyiramuhumuza ni Nyiramuhumuza ari mukuru kuri bikora Imana cyangwa bikora Imana ni we mukuru bikora Imana yiwe yari we bucura mbese kuri mama we yego ko mama yapfuye urebye ntago yarashaje yagomba no kubyara abandi ngo hari gukurikiraho n'abandi bikora Imana yagomba kuba gucura n'ubundi ntiyaje kuba gucura kuri mbere nare ko yarakurikiwe yapfuye bikora Imana afite imyaka ingahe yavutse muri 59 mama ubwo ya ntabwo neza nzi neza umwaka mama we yapfuyemo kuko bikora Imana gitunamenya na nyine urumva mama we ntiyari ariho naho se wabikora Imana bikora Imana turaziranye twe tuziranye twagendaga mu rugo kuko we yashaje vuba yashaje ahagana muri 93 yego aho niho wita vuba mu kwezi kwa gatanu 93 ni vuba kuri twe ngo kuri twebwe birumvikana bikora Imana mwarurungano kugira ngo abantu bombe ibyo turimo kuvuga hariya wowe na bikora Imana nindi barutagundi bikora Imana yari mukuru wanjye rebye nta mukurikira kuko navutse muri 64 ariko mpita nkomerezaho twarabanye imyaka myinshi mu kigo cy'abaskuti cy'ubutare cya Père de Promotion Scout nawe wari umuskuti nari umuskuti rwose na bikora Imana ari umuskuti hari uri sashe mu cyangwa uri ntuza rutsi yendi rutsiye yego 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 akazina kawe nakaye mu giskuti nta toteme yene nakagize yego ubushize nari kubwiye ko toteme burya ntabwo twese ariko twari tuzifite yitwa ko giskuti cy'umwuga nari kubwiye ko ntabwo yari cyari giskuti cyo mu ishuri kuko amashuri umuntu yashaga do passage ubu gutejo zaba nagiye ariko centre de formation scout cyari kigo tubamo tukagikuriramo kikatwigisha imyuga umuntu yashobora no kugeramo ari umwana akavamo ari umugabo ashingiwe nkuko bikora Imana byagiye bigenda bikora Imana yinjiye yo ate rero yarafite irihe izina rya scout mbere yuko twinjira wenda no izina rya scout rya kwemera yitwaga anyo dynamique anyo hariya ni igiki nama intama yego yego n'umwana w'intama ehe ubwo noneho tugiye kugera ku mashuri yize bikora Imana nuko yaje mu giskuti yego bikora Imana rero mu giskuti yahaje mbere yanjye ko nagiye musangayo yego bikora Imana yize amashuri abanza ayarangije nyine abanza yize aho ngaho ikarama yayize karama na muhende yego hanyuma hayarangije bikora Imana rero nibo yaje muri uwo muryango w'abasuzi ari gushaka uburyo yabyimwuga ese umuntu yazaga muri kiriya kigo arangije primeri wenda akaba arangije barazaga bakahaba bakaba bafite amacumbi cyangwa barahabaga bagataha mbo ubundi cyari kigo kigira abantu bakirirwamo bamwe bakaza gutaha ariko hakagira n'abasigara habaga icyo ikintu bitaga patrouille no kuvuga abana barindwi ekipe y'abana barindwi ifite umuyobozi n'umwungirije kugira nk'uko ubuyobozi bupanze noneho abo bana rero bakajya basimburana icyumweru ekipe y'abantu barindwi ikamara icyumweru iba mu kigo itunganya imirimo y'ikigo ikora amasuku itegura amafunguro ya bagenzi babo imenya ubuzima bw'amatungo mbese ubuzima bw'ikigo yamara icyumweru
akazi ndi kayisimbura bikaje simba no cyuka igihe cyazagera indi kagaruka bivuga ngo hahoraga byibura mu kigo hahoraga abantu bagera nko ku 10 nukuvuga ngo Imana we rero bikora Imana we imyaka myinshi yayibaye mu kigo cy'abaskuti ntani ari abamo yafite micumbi ntatahi wabo ntatahi wabo mbo hari impamvu yibwirurebye kuko kuva ingoma aho kigo cy'abaskuti kiri kugera iwawe muhende hari kure icya kabiri yari umuntu wabyirutse akunda amatungo cyane kubera ahimwenda ubundi kera hari muri Nyaruguru Nyaruguru rero ni ahantu h'inka hamata Bikorimana yaje mu baskuti azi gukamika ageze muri icyo kigo rero byari ibintu bitangaje kubona icyo gihe nubwo bajya babwira ngo mu Rwanda habaga inka nyinshi ariko wasangaga ziri muri bamwe abantu bakeya wewe rero kora kuba zahabaga yaje gukama inka muri abo baskuti babaga aho ngaho benshi hari harimo abahungu babiri bazi gukama inka bazi kuyijisha bazi inka bayizi neza yari Bikora Imana yitwaga Mukwiye Michel barabibahemberaga oya mu muryango wacu w'abaskuti icyo umuntu ashoboye byari nko mu rugo byari nka bonaxi beye mu rugo oya beye niyo uha undi yego bonaxi ni igikorwa ukorera undi muntu harani hari nko mu rugo nko kubikora nk'iwanyu nk'uko wabikorera iwanyu mu rugo icyo ushoboye rero ukagikora ibyo rero bigatuma kubera ko inka zikamwa mu gitondo na nimugoroba Bikora Imana aba muri icyo kigo yego biri kintu cye cy'umwihariko atari wo mwuga we kuko mu baskuti yahigiye umwuga w'ubudozi yego ngo mu baskuti harimo amaserivisi menshi atandukanye amadepartoma atandukanye rero yarashinzwe departoma y'ubudozi ubwo ni nako kazi yakoze mu buzima bwe mu gisuti ni ibyo yakoraga byombi yari umudozi ubundi akaba umuntu umenya amatungo ahigira rero umwuga wo kudoda umenya neza atangira no kwigisha abandi bana kuko ubwo hari abana bavuga muri SSS ari batoya bakabanza kumenyerezwa imirimo isanzwe umaze kugimbuka kugira ngo azabone uburyo bwo kuzabaho mu bihe bizaza abayobozi banakurikije uko bamubona kuko ureba umuntu ukabona n'icyo yashobora igihe cyagera hakaba kureba bati runaka bamaze kugimbuka ubwo mirimo mvuga yindi isanzwe ni imirimo y'ubuhinzi ni imirimo yo kumenya amatungo ni imirimo nk'iyo ariko ikiyongeraho kwiga yego ko twagiraga umwanya tukagira abarimu batwigisha avamidi twakoraga imirimo isanzwe afamidi tukajya mu mashuri tukiga igifaransa tukiga kontabilite tukiga ibintu byinshi hari amashuri twarigaga hanyuma rero we yaje kugera uwo nyine amaze kumenya kudoda niwe watangiye kuyigisha abandi baskuti akora iyo mirimo hanyuma uko ikigo kigenda gikura n'ibintu byiyongera ikigo cyaje gukura kigira ubushobozi kigira umutungo hanyuma ikigo kimwohereza kujya kwihugura ku bijyanye n'amatungo magufi ikabuye nahagana hehe ubwo nakabuye kagana hehe ikabuye kigera aho ngaho hano hirya karuruma aho rwose hirya karuruma hari yose iki gituma ajya kwihugura yo ni ishuri ni hari ikigo gikomeye cyane cya ikigo cy'igihugu cy'amatungo magufi no kuki urebye wabigereranya uyu munsi wa none umuntu yavuga nka izari kuko ariko izari yo icyo cyari kiregeje nicyo bwishyo cyari ikigo gitubura amatungo mato magufi kikanayakwiza mu baturage ibyo rero hakaba kwiga kumenya amatungo kuyagaburira kuyavura uburyo bwose bwo gukenura itungo arabyiga aragenda arabyiga ku icyo gihe ikigo cyagitangiye kwaguka cyane gitangiye gutekereza ku korora amatungo magufi kandi menshi inkoko zigera hafi igihumbi inkwavu ingurube amatungo magufi aragenda arabyiga amara y'igihe aragaruka ashinzwe iyo noneho departement ya elevage y'umwihariko
no nk'umuntu unabikora kinyamwuga uko yari yabyize hari abishinga hari ingoma n'ubundi mu kigo ingoma cyo kigo cyari kimaze kwaguka cyari kigo gikomeye buriya kibona uyu munsi bakabona bitongo nta cyari kigo gikomeye nta rugero kiri mu rubyiruko rukora twagizemo ubaji tugezamo abasudira twagiragamo abubatsi twagiragamo abakozi twagiragamo abakanishi hari imyuga myinshi itandukanye hari umuntu yisumbaza ati icyo kigo kiracyahari ubu kuvuze ko hari itongo wa mugani cyasenywe n'iki icyo gihugu ko numva cyari gifite n'akamaro cyane cyari ikigo cyiza gifite akamaro twese twakibayemo cyarenze cyagiriye akamaro ndetse binatubabaza kukireba uko kimeze uyu munsi none ikigo cyabaga kirimo urubyiruko usanga byibura ku munsi hari wijemo ugasanga hari abajene ijana bari muri aktivite zitandukanye mu bikorwa bitandukanye ariko umunsi wa none wahagera ugasanga mu minsi ishize hari harimo ishuri yagikodesheje hanyuma ntabwo mperutse mu kibase harimo ikigo iryo shuri ryariyubakiye impamvu iyo umuntu avuga itongo nyine ahantu wajya ugenda ugasusuka iyo uhageze ugasanga ahasuherewe nawe urasuhererwa birumvikana icyo kigo rero cyaratureze cyari ikigo cyiza cyane ikigo kigeze kugera ku rwego rwo kuba igihugu urugero naguha bigeze kubaho hata ibintu byitwa serahi mujya mubyumva amashuri ya serahi mu Rwanda nkeka buri komine yagiraga ishuri ndetse yashobora kugira amashuri abiri yego asa rwose yari afite n'inyubako zisa zifite inkingi z'amatafari ahiye ariko hagati akaba ari rukarakara burya ni uko yize muri aziriya nyubako ibikoresho abanyeshuri bigiragaho amapipitire za ntebe abana bicara ziriya zose komande yose y'igihugu cy'u Rwanda yakozwe n'abaskuti yewe data we yakorerwaga muri CKS niho n'imashini aba ushaka urubaho urubaje ushaka iki usibye mu baskuti no muri ekonoma generale ibutare nta handi hantu hari hari ateri ishobora gukora ibyo bintu komande nyinshi twabaga tuzifite dufite buranjeri ku buryo washaka kurya umugati mwiza yawubonaga mu baskuti yego ushaka kunywa amata y'inka meza akayabona mu baskuti ukeneye amagi akayabona mu baskuti ibintu hari cyari kigo ni ukuri nakubwira ngo cyari ikigo gitangaje nyuma ya jenoside rero byagiye bigoragora ubuyobozi bw'abaskuti bugenda bugoragora bamwe barahunga abandi barapfa hanyuma biza kuzamo abantu n'ubundi bafite igiskuti ariko kitari cya kinyamwuga donka kugira ngo ugere ahantu mu rugo rufite uko rwari rufite umuco rwari rukuriyemo ukaza uturutse ahandi niyo uwo munyamuryango ukitwa umunyamuryango w'urwo rugo utari ukuriyemo hari zimwe mu nkiki utamenye uko zisobetse inkiki yasenyuka rero ukangura aho uhera ngo uyegure naho byagiye bigoragora birabayonga ariko bizera ko hari igihe bizongera bikazuka kuko ubutaka buracyahari nubwo hari abagenda baburya isata burenge abantu bagenda nyine banyufuraho gato gato bakifatiraho ikibanza iyo umuntu agenda abona nyine ukabona biragahita ariko ukabura uko bigenda twikomereze ku kiganiro reka twikomereze kuri Bikorimana Bikorimana ubwo niwe tugikurikirana ubwo noneho ku kazi yakoze kandi mu buzima ni akahe nyuma yo kuva mu giskute numva yakoreye uruganda rw'ibibiriti rwabaga hano ku Karubanda ni nabyo mperuka aho mperukanira nawe numva ariho yakoraga Bikorimana muherukana bwa nyuma ryari njye nakubwiye ko ahagana muri 1991 ibya nyuma yaho ntabwo nari hafi rero duherukana muri iyo myaka urebye za 1991 mu ntangiriro Bikorimana atabarutse ryari uko ubizi bishoboka ko byaba ari nka 1995 mu mpera cyangwa mu ntangiriro z'1996 nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yego yaba yarasize uburwayi ni impanuka ni iki koko ntabwo icyo yazize nkizi kuko nta nubwo yaguye inaha none reka tugere kuri tugaruke kuri ku buzima bwe bwite Bikorimana yashinze urugo ryari yarushinganye nandi
nikwema na shinzu rugo na Yvonne, mkogu ito Yvonne, mkogu wa mweza chane bari babu kaga kumiso ziri hafi yejira nye yaro mkogu ubaku nda nyepe baku nda nuruku nduru ugaraga nifatika nyumabaza kubana barana vyarana bero nomba mubiyo kuri ni muri 93 lako no pardon muri 83 kuko ubwo aho ngenda mbihera nuko ubwo ikora imana amaze kuva mu muryango wose kuko hari gihe cyageraga bamara kubona ko umuntu ya akuze kandi ashobora kwitunga afite umwuga yakora bakamushimira bakamuha certificat yego hanyuma rimwe na rimwe ikigo kikanamufasha gushaka akazi uwo mwanya ukajya mu undi mwana nawe umaze kugimbuka kugira ngo nawe yitegure kuzagira ubushobozi bwo kuzitunga nuko byagendaga nyine bamwe basohokamo abandi binjira ahagendeye rero iyo mirimo ibiri kuko ubwo noneho no mu muryango w'abaskuti hari ikindi yarashinzwe yarafite hari ibyo twitira troupe ni ukuvuga ya mapatru yabaga ari 4 cyangwa 5 yego akagira troupe yera umuyobozi wa troupe yitwaga premier troupe premier kwa dufite 3 premier deuxième na troisième ubuzi ko ntangiye kubyibagirwa kandi nanjye ndi umuswe utukomeye izo troupe rero ya premier troupe yego yari abaskuti b'abana baza kwiga igiskuti ariko bataba abaperimana mu kigo cyane cyane abana b'abanyeshuri abana baturuka mu rugo bakaza gukunda igiskuti bakakiga bakagikora ariko bataba mu mirimo ya buri munsi yo mu kigo cy'abaskuti iyo troupe rero niyo yarashinzwe premier troupe ayivuyemo rero amaze gusohoka yego nige nayiyoboye nige nayise musimbura muri iyo troupe nibuka neza rero ko mu mpeshyi ya 83 birumvikana ubwara mwari mukiri abasore twasore ariko ubwo nyine icyo nari ngiye kwinjiraho ni mu buryo bwe bwo gushaka yego na ya na bya bintu by'ubworozi yarashinzwe n'ubuhinzi nanjye nahise mbimusimburamo kuko uwo yakoze stage aho ngaho ikabuye ye narayikoze ayikoze butamwe hari ikigo nacyo cyigisha abajene by'ubuhinzi n'ubworozi yego avamo rero ibyo bintu bibiri nibyo namusimbuyemo ariko mbere yo kumusimbura twabanaga no mu nzu hari inzu nyine y'abaperimana mu kigo twabanyemo ubwo rero yavuye aho ngaho ajya mu nzu yari amaze kubaka ahitwa mu Matyazo kandi niyo yahise ashakiramo yuko yagiye gukora muri urwo ruganda rw'ibibiriti afite umugore kandi za 84 yakoraga muri urwo ruganda rwose yego naho rero yashingiye urwo rugo arushinganye na Yvonne Yvonne wabo hari ahitwa ibutare w'urugenge hakaba hafi ya iwabo bikora imana nyine we yakoraga iki Yvonne Yvonne nawe yari umudozi yari yarabyigiye mu kigo bitaga centre yitwaga Sekirongo ingoma hari hari umuzungukazi waje kwitangira urubyiruko rw'abanyarwandakazi ko icyo gihe mu Rwanda amashuri byari bigoye noneho no kubona umwuga bikaba bitoroshye ariko hakaba abagira neza umuzungu yitwaga Elsa yaraje afata abakobwa akora toriye nziza cyane hariya hafi ya kiliziya ya ingoma Yvonne rero nawe niho yigiye kudoda kwiyifoto urabona ko nawe yari umukobwa mwiza yarazi kuririmba nawe cyangwa iyo niyo foto ubonye wari kumukwereka atambuka ukamureba n'intambuka ukamureba inseko yari umukobwa mwiza cyane ifoto yarazi kuririmba oya ntabwo yaririmbye rwose ashobora kuba yarabizi yenda yihereye na bikora imana ariko njyewe ntaramwumva ntabwo nawe ntabwo akiriho Yvonne oya baratabarukanye n'abana babo babiri hasigara umwana umwe babyaranye abana bangahe abana batatu abahungu babiri n'umukobwa umwe ubu muhungu umwe niwe usigaye umuhungu umwe niwe usigaye arahari ari hehe kandi nigeze kubaza amateka bambwira ko atari mu Rwanda ashobora kuba ari muri Afurika DC yego yewe ntabwo yakomeje ubuhanzi ariko uyu musore uwo mwana ntabwo nagize amahirwe yo kubonana nawe
nayo byifuje ishuro ritari nke ariko nta busabonanye ariko genda hamya ko nta kuntu umwe ne bikora imana sagira ikintu kimwe mu byo arafite cyayakora ubwo rero icyo akora mfite ifoto ye afite ifoto niyo nabonye ye nabonye ari umusore ko kusana se mu isura w'umusore ufite imbaraga bikora imana yari umusore w'umunyembaraga bikora imana yari umusore ushoboye yari umusore ubwo nituza kugera ku by'ubuhanzi turaza kubigarukaho ubwo ntimisengera ku ishusho ubuhanzi mbere yuko tubugeraho ubanza umuduhe bikora imana nk'abantu batigize bamubona yari ameze ate yasagate bikora imana yari umusore mwiza umusore w'igikundiro yari umusore w'ubwanwa bwinshi yego w'igituza cy'abahungu yego igituza cy'abahungu ushinzwe useka neza bikora imana yari umusportif yakinaga umupira neza cyane neza cyane yari umudefenseur yakinze no gukora imyitozo mu buryo hafi yo kuba mukura yamufata nk'umudefenseur unakomeye ariko bya bintu bimwe byo ku kera n'ingoma barayirwaniraga mwanya w'ubuzima bundi busanzwe umwe mu badefenseur yaje kumuvuna abona ko ari hafi kumusimbura muvuna muri stade Huye bari mu myitozo bamuvuna ivi rimumera nabi cyane yamaze igihe kitari gito yari hisima football ayivamo atyo yo ariko yari ayishoboye cyane ikindi yari intore yabaye mu bikerereza itorero ry'igihugu yitwa mu bikerereza abana Juste naragera n'abitwaga barangira na Hamada we unariho uri hano mu Matyazo ubwo yari umuntu ushobora gusimbuka yari umuntu uzi kwirukanka yari umuntu ushoboye nka data yari umuntu ushoboye cyane noneho azi guseka twajyaga tugenda nari nko mu kagoroba hamwe mu masaha atatu saa yine abahungu batinze nk'ahantu nyine bagiye kureba uko kumenya ko babaye abasore iyo wabaga kera utarajya kuri kontwari wabaga wumva utari ab'umusore yego n'abakizwa icyo gihe bari bakeya umusore wese yumvaga yifuza kuzakuzana irindi yego rero hari igihe twajyaga tugenda tukagingwa tukaza kugorogereza kuko zitashye yari umuntu ukunda gusetsa cyane no gutungurana akiherera akareba nk'akantu atora kabuye cyangwa iki akagasubiza inyuma agatera ati ngaho akavuduka akadusiga yagiraga imbaraga ngo iki yagiraga imbaraga cyane ubundi akaduseka nyine abona uburyo twibukanze ari budukanze yari umuntu ukunda gukina yewe reka twumve indirimbo iyi ndirimbo yaririmbye uri manzi koko iyi ndirimbo urakeka ari nk'iyaryari cyangwa niba ubizi neza uri manzi iyo ndirimbo iyo urebye ikomoka nko muri iryo torero ry'urukerereza noneho baraza bayinonosora neza kuko twajyaga tuyibyina n'ubundi niyo mpamvu uza kuba iyo uyumva uyumvamo na habamo ni imbyino ibyinika kinyarwanda rero urebye n'ijambo mbere ya 80 79 mirongo itatu turirimba itarajya muri esterima muzikali bakiyihimba batarayishyira mu byuma yego reka tuyumve turagaruka mu kanya gato cyane utajya kure rwose yego hari umuntu umbwiye hagati aho ni umugabo witwa Shyaka Gerard yaririmbye Delira na Kanyange n'izindi ndirimbo za kera yego aravuze ati abanyarwanda iyo twumvise indirimbo za Bikora Imana Andre ati ngewe numva ari twebwe tumuri mideni niyubahe rero niko avuze yego manishimwe cyane urakoze cyane kubaha umuntu ku byo yakoze niyo aba atariho niyo mpamvu uburyo ubuhanzi ari ikintu cyiza abagirirwa ubuntu bagahabwa iyo mpano bajye bayikunda bayikore koko wararaye uri manzi ko wararaye uri manzi ko ngezerwari uri manzi iyo ndirimbo koko wumvamo na mugenzi we Ragera bari bafatanyije kuririmba izi ndirimbo bagiye bajyana ahantu hose nk'uko ibi biganiro nyine inganzo tugenda tugira bigenda bitwereka amateka yaba abahanzi bacu tugasigasira ibyo basize ntitubisanze ngo tubazimye ngo tubazimangatane ngo bibagirane
Aha, Eustache twagarutse. Yego yego twagarutse. Ndagira ngo twinjire mu buhanzi, ubuhanzi bwe noneho bwaje gute rero? Bikora Imana ubuhanzi mu byukuri ni ibintu yavukanye kuko hari igihe umuntu yenda atangira ukavuga uti runaka yigiye kuri runaka yego Bikora Imana naragera n'abantu bari batangaje ntabwo nigeze mbona umuntu bigisha kitari noneho Bikora Imana by'umwihariko yacurangaga kitari ariko akanavuza za ngoma zimwe zo muri za orchestre zino z'ama za drum zirya nyinshi bakubita harimo izitwaga za sembari harimo ibiki bahondagura yego rero bakubita aturutse ibumoso agana iburyo akagaruka iburyo asubira ibumoso nanone n'umunyampinga nizo yavuzaga nicyo yakoraga muri nyampinga buriya yego akaririmba akamenya gucuranga kitari akamenya kuvuza ingoma izo ngizo akavuza na zino ngoma zimwe zo mu itorero yari umuntu yari afite ritme kabisa yari umuntu umeze neza cyane yego rero ubuhanzi burya usibye ubuhanzi buririmba nabahereye nkubwira ko yari n'intore intore itoranywa mu itorero ry'igihugu azi guhamiriza yahamirizaga neza cyane agasohoka ikondera ukabona arabiriwe yari intore nziza Bikora Imana isimbuka yari afite imbaraga hanyuma rero mu gutangira gucuranga yabitangiye nyine bacuranga aho kuntu yatangiye acuranga ku indirimbo buriya hari indirimbo nyinshi abahanzi baba cyane cyane iyo bakiri bato bahera ariko ntizizasohoke akayiririmba mu kanwa nk'ufite kitari tam ukabyumva hanyuma rero aho waje kubonera kitari mbona Bikora Imana acuranga kitari atangira kujya aririmba ubwo ni mu yihe myaka yararangije primaire cyangwa se yarageze kuva nyine ari mu basukuta aho ngaho kaba yari umuntu wari atipu cyane kuko Bikora Imana buriya naragera bigeze n'uwitwa Sadra na n'uwitwa Rashid Bikwisa Sadra ubwo yari afite toteni ya toro imfizi nyine nziza cyane hakaba witwaga ipopotame yari umugabo w'ibibaraga cyane nyine yari ameze nk'imvubu koko yego yari munini yari umugabo munini hanyuma rero abo naragera na Bikora Imana baje kujya mu cyo bita jambore ni ihuriro mpuzamahanga rya kiskuti ryabereye Norvege yego bajyayo icyo gihe rero usibye nk'umuntu wabaga atoranijwe kubera ko yenda ari nk'umuyobozi wagenda ahagarariye abandi ariko hari abandi batorangoza kubera ko bafite umukino runaka mu mikino iranga igihugu bazi gukina kugira ngo bazajye guhagararira igihugu banerekana umuco wacyo abo bahungu rero bagiyeyo Bikora Imana naragera bajyanye n'abo bagabo bombi urumva ubuhanzi ni kera ndumva ari za 75 kuba rero icyo gihe yabasha gutora mu bandi basukuti kubera ko afite icyo ashoboye nuko ubuhanzi yarabufite muri we hanyuma rero baraza atangira kujya acuranga byo kwishimisha twaba turi nko mu nganda agafata gitari akaba yacuranga indirimbo y'umuntu yiganye akaba yahimbiriye aho ngaho ako kanya ariko kubera ko nta hatabaga hariho uburyo bwo gufata amajwi tukayumva uwo munsi ikarangirana n'uwo munsi twazajya undi munsi mukuru akaba yahimbye indi imeze nk'uwo munsi mukuru ayo akayiririmbiraho ijyanye n'icyo gihe igihe cyaje kugera noneho ubwo habagaho kuza muri za orchestre ariko ubuhanzi bwe butangiye kare cyane izi ndirimbo wumva bagiye bajyana muri Nyampinga bari bazisanga mu Nyampinga yazisanga bazifite baziririmbira n'iza kera n'iza mbere ko Nyampinga ibaho ariko noneho bakazishyira mu byuma neza aho orchestre ibonekeye bazishyiramo neza kuko nka Bikora Imana indirimbo yaririmbaga usanga zabaga zifite icyo zivuze cyane kuko twe twabanaga nawe yego we rero ibyo byakundaga kugaragara yari afite akantu atandukanye we naragera kuko aragera ntabwo yari umuntu ukunda gushyira ibintu bye hanze nk'uko wabitubwiye ubushize ukatubwira ku ndirimbo Bujeniya n'izindi ndirimbo zose ko yangaga ko atigeze avuga abo yaziririmbiraga kuri Bikora Imana ubwo Bikora Imana we aho bitandukaniye indirimbo izo z'urukundo aririmba ari ururabo nateye
yego ari iriya ya kiberinka buri ya sinakumvisha abantu gato yakururabo kugira ngo bataye bayitumerwe ibyo tuvuze yego cyaba ari byiza cyane reka mbumvishe ho gatoyi ndakeka kakananga abantu bose bakazi yego nagira ngo numvishe abantu kuko iki ni kirango umuntu wese ahita yumva wari yego rwose indirimbo nkiyingiye nkiyongiyo indirimbo yaririmbye avuga mu byukuri yari yatangiye kujya mu rukundo na Yvonne uyu nguyu umugore we ko hano ashobora kuba avugamo ngo Christina igiye kurangira mu gitero cyane no ntabwo yigeza kuvuga burya mu bahanzi ntibakunda ko utombora izina ry'umuntu ngo rivuge gutyo ariko mu byo twaganiraga kresha yaririmbaga namubonye ngwiki yaje kudusura Yvonne aje kumusura agafata kitara kari muri rimbira yego umukobwa akanezerwa agatwarwa akagaragaza uko nawe yiyumvise imbere y'umukunzi we yazaga kubasura mutuye hagana hehe mu kigo cy'abaskuti ahantu dufite icyumba twabagamo ruguru yatoriye yabazaga hari icyumba nyine niho Yvonne yazaga kubareba yakaza akadusura aho ngaho abaskuti bakamwakira iwacu mu giskuti ni bakubwiye ko byabaga ari nko mu rugo urugo rugira ababyeyi tukagira abana bakuru kukagira ababakurikiye kukaza kugera no ku umuhererezi yego kuko ubona mu rugo ruri mu muco bubahana niko twubahanaga mu giskuti umushyitsi uje gusura mugenzi wawe ukamukorera imirimo nk'iyo mu rugo niba nka mukuru wawe hari umuntu uje kumusura uko wamukorera imirimo yo kugira ngo yitegure no gutegurira umuntu wamusuye ni nako twabikoraga mu giskuti urumva iyo Yvonne abaga yaje yari umukobwa w'iwacu tuziranye Andrea ari umuntu tubana iwacu tuhorana ibyo rero indirimbo za Andrea zaganishaga ku bintu ubona ko kanya yego kuko ubwororo yateye mu mutima we igisigaye ni ukwibanira icyo ni ukwari kumubwiza ukuri ko nta gishobora kubikoma mu nkokora yego iyo yumvise rero ukayitega amatwi ukumva ijwi ryiza rya Andrea ni ijwi buri wese iyo yabaga ari haririmba nubwo twahoranaga ariko ntabwo wumvaga warimenyereye igihe cyose wumvaga urikeneye yagiraga ijwi ryiza cyane ari ragera na Bikorimana ninde wabanje muri Nyampinga binjiriyemo umva urabona abantu babyiganira mu muryango binjira ahantu babanye batanze undi niko binjiriyemo utaravuga na rimwe nahise menya ibyari byo yego yeje nk'impanga uko zinjira mu nda wakwibutsa abantu hagati ya Nyampinga na Impesa icyabanje kugira ngo abatarumvise ikiganiro cy'ubushize nabo tujyane habanje Nyampinga yego hanyuma Impesa yaje kuza nyuma ya Nyampinga ho nk'imyaka ndetse ibiri hafi itatu ndagira ngo twibutse kuntu noneho aba bagabo binjiye muri Nyampinga no kuntu bayisotsemo noneho Impesa ikaza Nyampinga Nyampinga aho yaje kuremerwa neza kugira ngo yitwe Nyampinga simpazi ariko abari bayigize barimo Bonifasi barimo umugabo witwa Gahishi wari umeze nk'umubitsi wayo barimo Matiasi umugabo w'umurundi wigishaga muri Europe yego barimo abitwaga ba Audas baje bazanye n'ibikoresho byabo nkeka bari bafite nk'ahantu bakoreraga twenda yenda hatisanzuye cyangwa se hari indi nenge bahanenge bakaza kurambagiza aho mu kigo cy'abaskuti bakabona inzu nziza yo gukoreramo imyitozo no kubikamo ibikoresho banaza biyegereza abo bacuranzi bari basanzwe bahari nuko Nyampinga igiye rero ndakeka rwose nako sino gukeka nibuka ko binjije n'ibikoresho gucya bakora imyitozo bari kumwe na Bikorimana na Ragera yego
abandi bagiye baziraho nyuma babasangamo nyine bamwe nakubwiraga ba Jean Paul Samputuna n'umwana bikora Kariste uko dutera mu Bibiligi. Ese Jean Paul Samputu na Mihigo François Chouchou babayemo muri icyo gihe n'ubundi iragera na Bikorimana bari barimo mu orchestre? Ariko Chouchou yaje nyuma. Mm. Abo bahungu bagize baza aho ngaho kuko aho ni n'abantu twari dusanzwe tuziranye cyane. Mm. Ari Samputu wabo yari yarakuye ingoma. Mm. Hakaba n'uwitwa Kariste waririmbaga indirimbo za reggae cyane cyane z'icyongereza. Mm. Se yari umudugukiro wakoraga muri hopitali de Visiteri yari atuye nanone uvuye ngo mujya mu mujyi n'abasore twari twarakuranye tuziranye. Mm. Kuza kwa muri Nyampinga ndabyibuka nuko basari baragira aho bahise binjiramo ndabikora Imana bafite bazi gucuranga bazi kuririmba babishoboye yego bahita bihuza gutyo na Nyampinga iba Nyampinga nini yaguye irimo abo bahanzi bose. Ariko muri iki gihe yari maze ku yasohoye zino ndirimbo nibwo binjijemo zino ndirimbo zabo nabo bari basanzwe bafite indirimbo bazinjiranyemo izo kuko ubushize nakubwiye ko nkaragera iriya ndirimbo yitwa Suzuki yatangiye kuririmba kera muri za 79 aho yari ivereye narahakubwiye niba mubyibuka neza. Mm. Bituma Bikorimana nawe kibera inka yarayifite yarayitunganije yayifitemo yayisohoka nta kujya kuyiga kundi. Mm. Indirimbo za mbere Nyampinga yasohoye izo zahise zijyamo. Yego. Iza kubi empesa gute rero empesa. Mm. Orkestra empesa yabaye umwihariko w'abaskuti. Mm. Ko n'ubundi ijambo itesa ni ijambo riba mu giskuti itesa bivuga ikirura kidasinzira. Yego. Rero haje kuboneka ubushobozi noneho ntabwo ari amakimbirane ngo bavuge ngo bakumwe urumva ngo umuhanzi yomoye ku wundi. Mm. Habonetse ibikoresho. Mm-hmm. Ibihe by'umuziki. Mm. Bije ari inkunga nyuma ya jambo rero yabaye muri Canada. Mm. Habonetse abaterankunga batanga ibikoresho bituma noneho orchestre itesa. Mm. Y'abaskuti by'umwimerere by'umwihariko ibonye ibikoresho. Mm. Nyampinga rero itandukana icyo nabo bahungu batangira impesa bahita bafata abandi bana b'abaskuti bari bafite impano yego babinjiza muri impesa. Noneho utaragenda ubwo Nyampinga yahise ifata ibikoresho byayo ari irabyikorera bijyana he? Bajya gukorera ku karubanda. Mm. Ubwo bihita bivuga ko bavuyemo Bikorimana? Ii Burundu? Urumva ntabwo ntibashobora kujya muri orchestre bye kuko ngo bashaka ko na EPSA igira imbaraga. Hatangiye rero EPSA. Nta gushwana kwabayeho. Nta gushwana ntabwo nigeze mbona gushwana kwabo. Mm. Habayeho ko yari maze kuba groupe nini. Mm. Kandi hari hari abana bandi b'abaskuti ngomba bifuza gucuranga kwinjira mu buhanzi neza bagaragaza impano zabo. Mm. Rero kugira ngo babashe kwinjiramo umuntu ujya mu bye. Mm. No kujya mu bya rusange horoha kujya mu byawe kurusha kujya mu bya rusange. Oya biriya noneho wamugana ibya Nyampinga byari bitangiye kuba wenda no kubyaza umusaruro muziki bikaba nk'ubucuruzi. Yagamijwe ko noneho umwana wese ufite impano ayigaragariza ahandi muri impesa. Nta n'ukuntu uragera yego yari kubikwepa. Wumvise neza ko no mu bicura mu bintu bacurangisha aho ngaho mu bifasha umuziki wumvisemo amakondera. Muri Nyampinga wumvisemo amakondera. Ari muri iriya ndirimbo hari indirimbo uzumva iri muri Nyampinga irimo amakondera irimo umvamo n'amayugi y'intore. Yego izi zose za Bikorimana. Abo rero n'ubundi bari babana bifashishwa. Aha b'abaskuti. B'abaskuti bagafata ayo makondera kuko muri Nyampinga bonifasi ntabwo yarazi gucura yarazi guhamiriza. Ntabwo yarazi gushobora guhamiriza. Mm. Yarazi ikondera iryo ryose ryabo murangi yabishobora ryabo urugunda cyangwa insengo. Mm. izo ayo makondera wumvamo n'abaskuti babaga bari aho mu kigo bifashishaga bakaza bakavuza ayo makondera. Indirimbo yaririmbye ari muri Nyampinga dushobora kuvuga ni izihe kugira ngo abantu bahite bavuga bati nguyu Bikorimana muri orchestre Nyampinga? Buriya iriya ivuga imanzi ko yego
itwahuza twumva eh iri yasohoke iri muri nyaminga ehe indi kiberinka uravuga muzihe muzishobora kubyinika kinyarwanda cyangwa oya ndavuga zose indirimbo ze zose zo muri nyaminga kiberinka yasohoke muri nyaminga ego na rurabo nururabo na rurabo yasohoke muri nyaminga ni ingendo yabeza yose ingendo yabeza yego nayo yasohoke muri nyaminga ariko ukumvamo noneho n'abaskuti nakubwiye eh arabavuza ko makonda niba kamo nka nyamwasa Vincent ahari hari uwitwa mu Rwanda cyaka we nta makuru y'imperutse n'abavuzaga wa murangi neza nani insengo yego hari nabandi bana hakifashishwa rero n'amayugi y'intore biko imana we naragera bashobaga kushyiraho n'amayugi bakajya mu intambwe z'intore aho ngaho ukayumvamo yego reka tugaruke kuri no ndirimbo rurabona teye ari ingi abantu bumva iyi ndirimbo yaririmbiye umugore we bakiri muri fiancée cyane ko kitoko yayisubiyemo ubundi yari yasabye nduburenganzira ende umuhanzi kitoko umuhanzi kitoko sinzi umuntu yasabye uburenganzira bwo kuyonona kucyo byese kuyonona none umva iryo jwi n'amagambo ifite ehe none sire no kwibanira indirimbo nziza hanyuma ukayakumva ku muntu ngo ashyizemo ibintu ngo nasara bikaba ari byo bya nasara bikaba umwanya munini cyane bikaba iyo ndirimbo iyo yigereranije iyo kitoko yaririmbye ugafata niyo bikora imana ye y'umwimerere haba mu ijwi haba mu magambo yayo uhita wumva ko mu by'ukuri harimo ibyononekaye kuri iyo ndirimbo none kinababaza nuko ujya kumva ku maradiyo hirya no hino tugiye kumva indirimbo bakayivuga bakayita ko ari ya kitoko abana bari hanze habazi iyo ndirimbo ari ya kitoko abana batoye batigeze bumva bikora imana baravuga bati yarayihimbye tu bumva ari ya kitoko kwa wewe tubizi tuzi ko yabikora imana tukiyobyibaza igihe yashinze amategeko yenda agenga abahanzi n'ibihangano byabo ariko jye nibaza ko hagombye kuba hariho cyangwa ari nariho itegeko rirengera ubuhanzi n'ibihangano ariko ntekereza nanone mbere y'itegeko burya hagombye no kubanza uyu muco ni nacyo kino kiganiro wenda ari nacyo kinagamije mbere y'uko ibintu bijya mu mategeko uwo muco kubaha iby'abandi nako bisa burya iyo wasi iby'abandi n'ibyawe bihubaho rero iyo ndirimbo iyo yumvise nk'abantu babanye na Andrea ukumva bati tugiye kumva kibera inka tugiye kumva rurabona teye wajya kumva amagambo ajemo sinawe sina Andrea wenyine ari n'abandi njya numva bakiyitirira indirimbo z'abandi bantu ni byiza rero ko udafite uwo bayiburana hari indirimbo za kera abantu bagenda basubiramo ukabyumva yego ukabyumva akayisubiramo yenda akoresheje ibyuma bigezweho ariko akajya mu magambo yayo uko yari iri yenda ijwi rigahinduka kubera ko abantu ntibashobora guhuza ijwi neza nk'uko abantu badashobora guhuza iyikumwe Imana ifite uko yaturemye ariko ukumva ko uwo muntu uri gucuranga indirimbo yubashye cyane iya mbere akaba yanabivuga ati iyi ndirimbo si iyanjye yego ariko ndayiririmba mu buryo bukora twe dufite indirimbo nyinshi turiho turirimba zasize zahimbwe n'ishyaka itorero ry'ibwami nk'ubu ujya kumva nk'umuntu ari nararirimba zarwaniye inka arayigerageza kuyiririmba kugira ngo itazibagirana ariko akavuga ati ntabwo ari iyanjye hari abahanzi bagira umuco mwiza wo kubikora gutyo niba ari nisohotse kuzisohoka njya mbona akabanza kandi kati indirimbo niririmbye nibuka runaka yego
ukumva ni ibintu byiza kuko ni umuco mwiza. Ni umuco mwiza. Noneho ndagira ngo tugere ku yindi ndirimbo. Indi ndirimbo ya Bikorimana Andre ni indirimbo yitwa Gahozo abantu bakunda kwita imfubyi itagira kirera. Ni yaryari. Iyo ndirimbo Bikorimana nayo nayihimbye kera yabaga izifite. Ni ko mujya kumva ngo umuntu yasohoye ari ubu ngubu nyine byarahinze ngo yasohoye album kera ibyo ntibyabagaho. Yabagirwaga umuntu ukazabona aho iyo ndirimbo yisohokera byabaga twagiraga radio imwe. Urabizi neza ko ari ya Bikorimana ijana ku ijana. Ni ya Bikorimana Andrea. Yayihimbye yayicurangaga numva ni ya Andrea. None bwo kuyiririmba ndetse nibi byo gucuranga urumva ko ari Bikorimana nyine nijwi nirye ariko hari umuhanzi witwa yitwa ndi Bizimana niro yigize kuvuga mu itangazamakuru ko iyi ndirimbo ngo ariye ijana ku ijana wese yego hari umuhanzi ugunda cyane kandi nubaye witwa Rugamba afite indirimbo ivuga ngo ndakumbuye hari igitera avugamo ngo akumbuye nabo basaza imvi z'uruyenzi bavuga ibigwi by'ingamba batigeze barwana na rimwe bakemeza ko babizi nk'imana yabihanze ibigwi by'ingamba batigeze barwana na rimwe bakabizi nk'imana yabihanze kuko uyu munsi nanjye ndamutse siye ko umuco ntawugira mu minsi izaza shobora kureba nkagira icyo niyitirira yenda nkaziyita runuye havuga ko byabiterwa rigenda bitsindaga nkurikije ko yenda avuga ngo generasiyo ntibagihari ariko twe turahari kandi kugira ngo tuvuge ukuri ku byo tuzi ko avuga ko ari wowe yanditse wenda ijana ku ijana yaranakabije kuko ijana ku ijana ubwo haba harimo no kuyiririmba ko avuga ko ngo ari wowe yanditse yaba yarahuri he nayo bari abantu yarabazi byagenze gute kugira ngo noneho uyu Bizimana nero no abe yayihitamo mu ndirimbo zose ziba mu Rwanda ntacyo niba yarana yanditse ubwo ayibika mu gitabo gitabo cye cyubahwe ariko indirimbo yasohotse ni ya Bikorimana ndere ya niwe wayiririmbye kandi yayiririmbaga turi kumwe reka ngo urugero rumwe kuri Andrea kugira ngo wumve ko ibyo nkubwira si ibintu nkurura hirya ni ibintu bindimo Andrea yewe yigeze kurwara malariya ndamubaza ntimbwira ikintu wumva wifuza nagukorera kugira ngo ubashe kugira icyo ufungura kuko yari amaze iminsi hafi itatu mbona ntacyo afata rero turaganira rero akunda guseka yambwa ati kerekamo ipirawu wa muceri w'abayisilamu rero nanjye najyaga numva bavuga ngo ipirawu ni umuceri bateka mu mavuta ukaza gushya naragiye ngo ufatira agasafuriya keza ndakoza neza fata umuceri ndawoza ndawumutsa hariya ahantu ndawutaraganya kugira ngo amavuta atantarukira mutekera ipirawu ipirawu natetse nafashe amavuta nshyiraho nk'uko umuntu ateka amandazi cyangwa ifiriti umuceri amavuta menshi ubundi amaze gushyashyiramo umuceri ntegereza kushya ndaheba ndawutegereza ye ndaheba utangira kubi umutekeye ipirawu n'umutekeye ipirawu kugira ngo ndebe ko yafungura kubera ko ubwo mbona yararwaye nifuza ko yagira ikintu afata umuceri aho kugira ngo uze gushya mbona utangiye guhinduka agasura kabaye udukara duto duto yego ategereza kuza gufungura keso rya yapirawu bitaho nyizaniye yarasetse mbona mararibaye abihayikize umuntu twabanyeyo kushobora kumbeshya ku bya Andrea ushobora kumbeshya ku bya Bikorimana iyo ndirimbo ni ya Bikorimana ndetse amaze no kuyiririmba abantu benshi batangiye kwishyiraho amakomantere bakajya banamubaza abandi bakanabishyira mu buryo bwo bitekerereza kuko Bikorimana ni umuntu urumva umubyeyi we mama we yitabye Imana Bikorimana ari mutoya abantu bazi ayo mateka rero ariko batazi amateka nyirizina yo mu rugo rw'iwabo kwa Bernardo bakagira ngo yenda aririmbiye ko ari imfubyi koko ariko noneho ngaho ntabwo ariwe yivugaga yavuze ubuzima bw'imfubyi ziri hanze zidafite kirera ntabwo yivuze icyo gihe kuko nubwo yapfushije umubyeyi umwe ntiyigeze aba imfubyi kuko uwaje asimbura mama we yamubereye umubyeyi mwiza twagendaga akadutekera ibyo kurya
yari umuntu ukunda guhinga amashaza akadutekera amashaza tukafungura tukanezerwa yinjiraga mu rugo nk'usanze mama we iyo ndirimbo hari abantu bibaza ko yari yarayihimbye kubera ko yari imfubyi no ni indirimbo yahimbye kuko abona hanze hari abana bameze batyo kandi icyo gihe mu Rwanda hari haratangiye ibintu by'amateatre yego teatre rero buriya abantu benshi ntago bazirebaga kuko teatre yabaga ari imikino kenshi kino n'abanyeshuri bakazikinira mu masare ariko kenshi uzunze mu mateatre bakunda gukina ubuzima bugoye abantu bagiye babamo wewe rero gushyira habona iyo ndirimbo no kugira ngo abari ababyeyi bafite abana barera batari ababo babafata nk'ababo yego kugira ngo umwana atazicwa n'agahinda akabura kivurira n'icyo wibuka mu guhimbwa kwayo mbere y'uko isohoka hanze iyi ndirimbo wowe ubwo Imana ukuntu yarimbaga nakubwiye ko ibintu bye bitakundaga kuba kure y'abandi bantu washoboraga kuba mwicaye muri hamwe kwari ukuntu twabaga tuvuye mu mirimo saa sita tumaze gufungura dutegereje kuza kwinjira mu mirimo ya nyuma ya saa sita yego aho abaskuti bamwe bakunda umupira w'amaguru babaga bari ku kibuga bateye umupira mu kibuga indani ariko hari utubuga twabaga duhari hari akabuga twaba dukeneraho umupira ariko kari akavure ariko tukagakineraho na football abandi bakunda gusimbuka hari hari umurama kuko twagira gatoriye n'ibaza hakaba umurama abahungu bagakoreramo siporo abana bijuse bariho bidagadura uwe rero yakundaga kuba yicaye yabona akanya agafata ikitara amaze aho amariye kuyibona ubwo ariko simvuga yari amaje kwinjira muri orchestre kuko muri sekensi yigezwa hari ikitari izingizi bitaga feshi yego izo akayifata siwe wenyine yashoboraga kuri kuyicuranga abikoragera akayicuranga hari undi witwaga Leonard nawe ni mwene wabo ngiye kari mwene se wabo na Bikorimana nawe wayicurangaga ibyo rero yayihimbye kera hari n'iyo yigeze guhimba itarana sohotse nayo yavugaga umusaza umaze gusaza yari ahamagara abana be ngo baze abegeranye abaraga agende abone kumanukana izi mwumva iyo ndirimbo sinigeze nyumva ariko mu ihimba ryayo twabaga turi kumwe abone kumanukana imvi mwumva mwumva kibanda banjye n'umuzembaraga agende mbone kumanukana niyo mu gihe kimwe n'iyi ngiyi niyo muri icyo gihe ariko sinzi impamvu itasohotse ngo yumve mwumva hanze ariko nayo ndayivuga ko yayihimbiraga hamwe n'iyo ngiyo iyi ngiyi iyanditseho ko yasohotse nyine ari murempesa n'ubundi yego niyo nyambere cyane sinzi impamvu atashyize muri Nyampinga yendera atari nonosora neza ariko iyo ndirimbo yayihimbye izo ndirimbo zose nkubwiye ko zari iza mbere bimwe umwana aba afite ibintu bye ariko yabona abishyira hanze akabishyira hanze ijwi twumvamo rimuherekeza ni irya Ragera igihe cyose mu ndirimbo Bikorimana na Ragera bafite ukuntu Bikorimana atangira Ragera akaza kumwakira amajwi yabo ikintu kiyatandukanya rero ijwi rya Ragera risa n'irya hejuru cyane urahindi buriya imanzi kuva shaka we ujyana hejuru cyane reka tuyumveho kuko abantu bumvi iya gahozo kuko ni indirimbo iri mu zakunzwe cyane yego rungano rwanjye mureke mbabwire amaganya yikunze Eustache karame karame uyu mugabo ni umuntu udasanzwe ndagira ngo nkubaze Bikorimana na Ragera ingufu zabo n'umusanzu wabo mu muziki w'u Rwanda unganya iki reka ntarasubiza mbanze ariko iyo ndirimbo iyibukije Andrea ariho anonose iyo ndirimbo yego iyo migani myinshi irimo ehe yaratubazaga ati ninde migani y'iminyarwanda abantu bayizi imigani y'imigenurano imigani y'iminyarwanda iyo ngiyo ehe umuntu akamubwira umugani imfubyi bagayotsa imfubyi nibuka neza ko ejo bundi ndiho ngana n'uwitwa Ndaruhutse Yohani atuye hano nawe ihuye twongeye kwibukiranya ubuzima bwacu mu Giskoti no mu rugabo turi mu rugero rumwe tuza kwibuka kuri izo ndirimbo za Ragera na Bikorimana twibuka uburyo iyo ndirimbo ari hayihimba yari ayihanga neza rwose ayitunganya yasabye imigani mu baskuti kugira ngo bayimubwire yego
kugira ngo iyo yabone imigani ijyamo ifubiye yumva ibaga yotsa avuga ngo kazirikwa mu rwumviro nk'agahene umuntu akazana kantu indirimba ikora neza itunganye bakivuga ni umutima w'impfubyi yatanze umutwe musaza kumerimbi uyu yitirira rero rwose ahubwo namuha inama nziza yo kuyikunda akayubaha akicecekera akajya yumva buri munsi akayumva buri munsi ariko ariko mudatsikira uzuko uzasetsa abantu koko niko hari umuntu waruvuze warunyandikira avuga ati ni gute arambwiye ati ni gute Bizimana Nero yavuga ko yayanditse ariko ntayiririmbe kandi nawe ari umuririmbyi wa mugani ahubwo narebye n'ubuhanzi bwa Bizimana ni inshuti yanjye uko bwaje nabwo twaje tububona ubuhanzi bwande bwa Nero nabwo warabubonye nawe tuzamuvugaho Nero muziru atangira ku bintu bya publicity y'umupira ngo kama hauna mugungo chonga muti ariko indirimbo ye numvise ya mbere yasohotse ni ahubwo nayo sinzi uburyo bwo kuyandika niba yanditse cyangwa nawe hari wayimwandikiye ubwo simbizi se nshaka kubyinjiramo cyane ariko ni muzi ko yahindi ivuga ngo ngwino nkino nkundo ngwino uwo nkundo wandute benshi ni indirimbo tumuziho cyane yego ariko burya nkageje nyizi na mbere y'icyo gihe na mbere uyizi imbere nuko na mbere ko yihimba se nyizi cyara cyane ndakana gatoya nayo yumva mu gitaramo abantu bataraye baririmba Nyamasheke bateteraga n'amajwi meza cyane nibyo uzi ko ibya bintu byahozeho ari byahozeho bigaruka bikaba bishya yego abashaje rero bakabibona nk'ibishyashya ariko abashaje tukabibona nk'ibikuze hari izindi ndirimbo waba uzi yaririmbye kubera impamvu runaka indirimbo za Bikorimana nizo igaragaza ubuzima bw'abo bana iyo ntiyapfubye itagira kirera niyo nakubiraga ivuga ngo muze mbaraga nyenda yavugaga umuntu w'umusaza ushaka gusigira abana umurage mwiza urukundo kugira ngo batazapfa umuco bagendere ku ndangagaciro umusaza abasigiye abone kwimanukanira imvi ze mu mva ariko yo ntigeze isohoka nyine Bikorimana ari izo ngizo ubundi indirimbo ze ni izo zasohotse muri Nyampinga izindi zisohoka muri Mpesa yego utanezi twa tuntu bajyaga biririmbira twiningwa tugufi bakaba ariko ntizisohoke muziro warumbajije ikibazo kivugwa ngo aba bagabo bagereranya n'iki ingufu zabo umusanzu wabo mu muziki nyarwanda unganya iki mbo iki ni cyane cyo kuvuga iyo abantu bakora umwuga umwe bagomba kugira urukundo nk'urwo aragira na Bikorimana bagira ari foto wa postings iri ya foto iriho Bikorimana afite ukuntu yicaye n'umugore w'iruhande rwe uriya mugabo wabonye ufite umusatsi mwinshi ufite akana mu ntoki yego niragera ni impamo y'Imana niragera uriya niragera akana afashe nk'uko Bikorimana gakuru umukobwa uri ku ruhande ni umuntu w'umuryango wa Bikorimana yitwa Odeta aba i Kigali aho ngaho aracuruza aho ngaho i Kigali yego rero aho ni abantu twakuranye tuziranye niyo mpamvu iyo tugiye mu byabo iyo numvise ushaka kwiyitirira ibyabo mba numva ari hanyiba nanjye biranakubabaza ibyo aribyo byose birambabaza mba numva ari umuntu uri kunyiba cy'umuvandimwe nkumva nta sindi mbura ariko ntabwo nzongera kubura uko mbigenza noneho ndabivuga wowe nta guceceka mu gihe ubona ibintu wenda byangirika rero umusanzu uvuze ku buhanzi yego ni abantu indirimbo bahanze ibyabo yenda nk'iriya iyo manzi ko hari abandi bashobora kuyumva uko izo mbyino ebyiri zibyinika nazo ni imbyino zashobaga kubyinwa n'amatorero rero izo ariko izindi zo bihimbiye ubwabo imanzi ko wararaye uri imanzi ko twarayibyinaga n'ubundi ariko mu basukuti bayishyira rero
mubyuma iba nziza kurushaho amabanga y'intore amabanga y'intore nayo n'imbyino ushobora kuzumva ugiye nko no mu majyaruguru wayumvamo ibyinitse gutyo n'imbyino zabaga ziraho yenda nta urayisohora ngo ije ahabona umuntu akayitunganya neza kuko yumvise ayikunze ingendo yabeza ingendo yabeza nayo igenda muri izo ngizo muri urwo ruhande kuko n'indirimbo twabyinaga ariko bakaza kwinonosora kuko hari igihe umwana ashobora kuza afite igihangano cyangwa akaririmba yumvise iwabo ukuntu burya mu cyaro abantu baririmba ariko ntizisohoke yego rero iyo itigeze igira nyirayo iyo umuntu ayitunganije nta kibazo nyirayuzwi yego ariko niba hari aho umuntu yaba yarayumvise mu gitaramo ikaba ari indirimbo yaririmbwe kuri radiyo igacaho ikaba ari indirimbo yaririmbwe mu kiliziya bakayumva iyo isubiye mu ngira ngo wagombye gusaba uburenganzira ku wabanje kuyishyira ahabona yego izo rero ubundi bafite umwimerere wabo bakagira urukundo bakaba abantu twarebeyeho byinshi numva bari imbere yacu baraturutagaho gato kuko buryo umwana umukurusha imyaka ine musa umwakuranye pe kuko buryo umuntu umuruta n'imyaka ine ni umuntu ushobora kujyana muri dushe ushobora kujyana muri pisine ushobora kuba buri muri umwe muba mungana muri make rero wari ugiye kutubwira rero nagiye kuvuga ni rero abahungu bombi bagize imyimerere y'ibintu byabo indirimbo zabo z'imyimerere ziranakundwa mu bihe byazo na n'uyu munsi wumva ko indirimbo zabo burya kuririmba indirimbo umuntu ashobora kwiyitirira akavuga ati numva ari naka baririmbye ibaho igihe cyose niyo umuntu wese akajeve ko mu mujyi nta na rimwe katabaho akajeve icyo gihe yari umusore wambaye neza n'ubu barahari none igihe rero yarimbaga umuntu akikeka ati menya ari runaka undi ati menya ari runaka bituma indirimbo zabo zagize akamaro cyane hano i Butare twari dufite orukesitere zabayeho nka za nka Salus Pop yahozeho na kera yego ariko wareba ntabwo wareba n'urwego n'urwego yari iriho aho yacurangiraga aho ntabwo abahanzi bayo ntitwigeze tubamenya cyane nk'uko twabanye nabo abahungu bazwi bateye mu muhanda bashobora kugenda ku igare bashobora guhura bagenda mushobora guhura bagenda n'amaguru mushobora guhurira muri football mushobora guhurira muri atletisme byatumye zimenyekana cyane kuko na ba nyirazo bari bamwe kuko bari abantu basanzwe mu buzima busanzwe rero iyo hari amandi marokesitere muri ehozemo muri iyo universite tukazumva tuzazuza abanyabutare ariko utambaza ngo dogiteri umunyambuga n'indi kubera ko aho twashobora guhurira ntaho nzi ariko ababanye nawe bamuvuga nk'uko nanjye navuga bikora imana rwose si ugupfobya ibyabo ariko kubera ko twavuga nabo tugahorana nabo urubyiruko rwo mu mujyi wa Butare rubabona mu nzira basangira byatumye indirimbo zabo zikumva abantu batangiye no gutekereza ku buhanzi nabo bandi bumva bagenda bashaka kuvuga ngo iyi nige nayihimbye ifatiro ryabo nabo ngabo yego nabo nibo bahereye bakavuga ati bya bintu menya bishoboka nanjye uyu muntu ashobora kuza acuranga inanga wabona bitabikunze utabishoboye nawe ugacuranga icyo ushoboye ushobora no gufata gute yego ariko nawe ukavuga uti runaka ko nagiye ahabona agiye sinagenda nubwo najyanye gitari ntabwo najyanye ikembe nubwo buryo nshatse kubivugamo dusoza ugendeye ku buhanzi bw'uyu muhanzi Bikorimana Andre ubona abahanzi b'u Rwanda bo muri iki gihe bakwiye kumwigira hiki abahanzi bo muri iyi minsi ya none yewe nabonye nanjye mu minsi ishize nanjye niyo nshaka kuba umuhanzi ko nabonye bitakibujije umuntu aragenda agahagarara akavuga ubundi ibyuma bikivuza yego byaba akabaye byiza buriya buri muhanzi agize ayisitirima amenya gucuranga yego umubwira uti munsi ririmba turirimbira iyo ndirimbo ariko ukabimubwira yenda mugeze nko muri Muganza cyangwa se umuntu agiye nk'ari hakurya muri Shiri tukagira ahantu hatari umuriro badashobora kugira bya byuma ngaho ngaho turirimbire yaririmba iki ikindi cya nyuma muri iki kiganiro nyiri inganzo abantu
bigana ibihangano by'abandi by'abanyiri inganzo nubuhe butumwa waba ha rero badaha icyubahiro bano bahanzi bagiye bakora ibihangano ubutumwa bwa mbere ushaka kugira ushaka kubahwa ubaha ibyunze ikindi numva indirimbo y'umuntu yakunyuze saba uburenganzira ari kuyibemo unavuga uti jyewe nitwa mudatekere stashe ariko ngiye gusubira n'inkiri gito ariko inkiri gito si yanjye niyanganje yego no no ni nyisere ne kabari ikaryohera abantu izajya baryohera muri uwo mwanya ariko nyirayo ari hari bityo rero abahanzi ikindi nabwira abantu rwose ubundi kwiyitirira ikintu utakoze iyo bimenyekanye ugira ipfunwa byakabaye byiza rero buri wese ashatsirye icyo burya kandi utiriwe ujya gushishura ikintu cy'umuntu ugashaka icyawe ukagikora n'ushaka kugikora imyaka icumi uzabona abakuvuga nk'uko turi tuvuga bikora Imana uyu munsi nibyo kuko nuzaba utanariho kizagumaho ari icyawe ariko icyo washishuye kirangirana nawe yego ntacyo nta mesaje uzaba usize kuko iyo mesaje izaba ifite nyirayo yego kandi ubundi nta muhanzi wagombye gutabaruka adasize mesaje kuko ibi tujye twumva ukumva umuntu akuririmbiye indirimbo nk'imana kubwira ko azarwaniye inka iyo yumvise uyu munsi wa none ukumva amajwi yari arimo ukagira amajwi bakavuga bati sokuru witwaga runaka yaririmbaga muri iriya torero uranezerwa ukumva ko muri ya ndirimbo nziza hari harimo ijwi rya sokuru bityo ukaba nawe wanakomereza ukavuga uti reka ntere intambwe ni njye mu ngendo sokuru yagendagamo ariko iyo ukuze bakavuga bati iso hari ukuntu yajyaga agenda akafata ibintu by'abandi akabyiyitirira ngira ngo nipfunwe ubusigiye n'abana baza gukomokaho turagushimiye cyane bwana mudatsikira Estache murakoze cyane Nganji uduhaye ikiganiro cyiza kandi gikomeye kirimo n'impanuro kirimo n'amasomo akomeye cyane urakaramura akagira Imana n'ikindi gihe dushobora kuzakwitabaza ndahari Imana ikintije ubuzima niwo musanzu wanjye kuko jye sinaririmbye yego ariko ndi n'intore narahamirije n'ubungubu ndumva nanjye kugira ngo nzagire icyo nsiga ndashaka gushinga itorero nk'ica ubungubu n'abahamiriza basigaye bakora ibintu ukabona si uguhamiriza ukajya barabyina kimbegeshi kimbegeshi ni iki ni ikintu iki kibyo n'abana bajyaga babyina buri wese akishyirira muri itima ashaka yagira amahirwe bikaza guhura rero bikwiye kuzakosohoka tuzabigeraho tujye dusigira abana bacu turagushimiye kandi ugire umugoroba mwiza kandi uzakomeze unadusuhurize n'umuryango wa Bikorimana Andre ni ukuri nawe kandi nagira ngo ngushimire umusanzu utanga iki kiganiro cyawe cyabaye gahuza miryango reka ya radiyo nk'ubu bituma nongera kunezerwa nongeye kuvugana n'abavandimwe nk'umuvandimwe wa Bikorimana twavuganye ubu numva nongeye mbaye ari ibintu byongera bikanyuba ikiganiro cyawe ni cyiza cyane jya mu bahanzi benshi ababazi barahari yego nushaka no kugera kuri basagihobere ntiyabura w'umuzi Nyamagabe yego bajyemo rwose Imana ikurinde ahubwo igukomeze uramuke urakoze cyane Nyiri Inganzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere